amasonya hanze y'ikirere birukira abasamuka imisozi bagira ngo ndimwihangana gese nkango simbarizwa ibudehe ndakora sinihakana icyo umwana avuze gice bw'amagezi we gira ngo ntayakura gutabara ni ngombwa byo bibe ntidukangwa n'abarasana duhatana amajoro ubutitsa nayo mu karenga magana imisanzu amatungo n'ifungo barahatana ngo badutunge ikizere niko kiyoyomba duhatana batwivuganwa gisobanuro nuko mu bwoko duhatana batwita ndi moko twitirirwa amahanga tutazi inkomoko iwacu ari murenge tuzamuke ruguru n'imyambi ayo moko ngayo twe turashe turarangwa n'umuco n'ituze gese mbarirwa mu midugudu mbarirwa mu mihana umwikorezo uhanza nuka nge niwe duhangana amahanga ni ngombwa tuhave nubwo twashe batwamagana inyenyeri ni ngombwa y'isaka tuzamuke ruguru tubatsa amahoro yo ngayo naganze jewe nawe turakora ntagupanika nyura hijya nyure hino ntakumanika nzabatega mbucu zayisimba ntamike igihe kizaza ibendera rimanikwe n'urugendo rwatangiye kera mu bashene twarasimbye turakwa maduki y'amashene bigise abami bashe badusangayo bambutse iyi nkombe basigira umwami kamba umwami ntagundi nibwa gundi bavuze ayidire kada fraga twe n'igituranga leta twarayanditse kashe ntiyateweho abo twabasanzeho tuza tubakuraho tidukomwe inkokora abo mubaburire ugamba rwasi ngaho tundakingure